Umugani w'amaguru ya Sarwaya. Amaguru ya Sarwaya yari umuhigi. Yishe inyamaswa nyinshi: yishe imondo, yishe indonyi, yishe impara, yishe imparage, yishe n'ingwe bugondo. Umwami yamenye ko Maguru azi guhiga, maze amutumaho, nuko amubaza ko azi guhiga koko. Nuko Maguru ya Sarwaya arabimwemerera, ati: "Nzi guhiga, nyagasani mwami w'u Rwanda." Nuko umwami aramubwira ati: "Ejo uzaze ujyane guhiga n'abahigi banjye, nzarebe neza ko uzi guhiga koko." Maguru yaremeye. Nuko bukeye yambika impigi z'umunani, maze n'abahigi b'umwami bambika izabo. Bageze mu ishyamba, nuko batangira guhiga. Nuko abanza abahigi b'umwami bakabukira imbwa zabo, ariko biranga, birabananira. Ariko ku bwa Burembe babanza kwisha ikibiribiri baragita, ubwa kabiri bica inturo mabinga, ubwa gatatu bica ingunzu, ubwa kane bica inkima. Nuko bahagarika impigi, maze Maguru nawe atangira guhiga. Maguru ya Sarwaya akabukira imbwa ze. Nuko ubwa mbere yica inkware, ayokereza abahigi; ubwa kabiri yishe imondo, ubwa gatatu yica indonyi, ubwa kane yica isenge. Nuko ahagarika impigi. Nuko batashye ibwami, bamurika ibyo bahize, maze Maguru ya Sarwaya arabarusha bose. Umwami abibonye, maze aramushima ati: "Burya uzi guhiga koko." Bukeye umwami arongera aramubwira ati: "Umva rero, Maguru ya Sarwaya, nabonye uzi guhiga koko. Rero ndagira ngo nkwitumire ibintu bitatu: Uzanzanire umurizo n'umugara w'intare, uzanzanire umurizo w'insibika, nzaguhemba." Nuko Maguru arabyemera, ariko asaba umwami impamba. Umwami yamuhaye imfizi y'inka, ndetse amuha n'indi y'intama. Maguru arabishorera, arakimirana, arataha. Ageze mu rugo, acurisha ishoka, acurisha inkota, abohesha n'inkangara nini cyane. Kubera ko Maguru ya Sarwaya yari asanzwe ari umuhigi, yari azi neza aho intare zabaga. Nuko ashorera ya matungo, aragenda mu ishyamba aho intare yabaga, ahaca ikiraro cy'intama n'icy'inka. Ariko ubwo intare ntayari ihari, kuko yari yagiye guhiga. Nuko intare itahutse ibona umwotsi, nuko iravuga iti: "Wowe kabura Imana i Rwanda we, ninde wakuzanye hano?" Nuko Maguru arasohoka ati: "Kagira Imana, mwami w'ishyamba." Ati: "Nazanywe n'ubuhake, ariko uwampaka yarya iyi nka yanjye, nanjye nkarya iyi ntama, nuko tukibanira." Intare niko kumubwira iti: "Ibyo nabyo." Yemera kurya ya nka, Maguru ya Sarwaya nawe arya ya ntama. Muri icyo gihe Maguru aboha umurunga ukomeye cyane. Bukeye intare itagiye guhiga, bicaye mu gacaca. Intare yari yananiwe kandi ishonje. Nuko Maguru ya Sarwaya arayibwira ati: "Gahorana Imana i Rwanda, mwami w'ishyamba." Ati: "Bavuze ko ari wowe ufite imbaraga, kandi nanjye ndabyemera." Yongeraho ati: "None uyu murunga wanjye wawuca?" Intare iramubaza iti: "Ese ninkuca urampa iki?" Maguru ati: "Nuwuca urandya." Nuko intare iragenda yegamira igiti. Nuko Maguru ya Sarwaya arayizirika, arayikomeza. Maguru ya Sarwaya arayibwira ati: "Ngaho ishike ndebe." Nuko intare igerageza guca umugozi, birayinanira. Maguru ya Sarwaya abonye intare biyinaniye, yihina mu nzu, azana ishoka n'inkota. Nuko ayikura umugara, ayikata n'umurizo. Abirangije, ashyira mu nkangara, arataha. Maguru ya Sarwaya ageze mu rugo ati: "Hasigaye umurizo w'insibika." Nuko yenda agacuma k'uburo, areba ak'amasaka ndetse n'ak'inzuzi, kuko yari azi aho insibika zabaga. Aragenda arazineka uko zisinzira n'uko ziryama. Maguru ya Sarwaya ahengera zisinziriye, nuko inkuru muri zo ayitwara umurizo, maze ariruka cyane koko. Haciye umwanya, za nsibika zose zakangukiye rimwe. Imwe muri zo irazibwira iti: "Hano haranuka urunturuntu nka Maguru ya Sarwaya, mwisuzume mwese, ubanza dutwaye umurizo." Ubwo insibika zose zarisuzumye, maze ako kanya zisanga inkuru muri zo bayitwaye umurizo. Nuko insibika z'ibisore zijya imbere, ziramwirukankana bikomeye. Zigiye kumushyikira, Maguru ya Sarwaya amena agacuma k'uburo, nuko zirahagarara, zibanza kubutoragura. Ubwo Maguru nawe aba ari gucuma urugendo. Zibumaze, zirakomeza ziramwirukankana. Zongeye kumusatira, amena agacuma k'inzuzi, nuko akomeza acuma urugendo. Zizimaze, zirakomeza ziramwirukankana. Zongeye kumusatira, amena agacuma k'amasaka, zigahugiraho. Ubwo Maguru yarananiwe. Zongeye kumusatira, amena agacuma k'amazi, nuko hagati ye n'insibika hacika uruzi runini cyane. Insibika zihera hakuno, na Maguru nawe ahera hakurya. Nuko Maguru arazibwira ati: "Ngaho se nimuze mutware umurizo wanyu." Insibika zigerageza kwambuka uruzi, birazinanira. Insibika zigira inama yo gufatana urunana kugira ngo zambuke rwa ruzi, ariko hagati aho ya yindi yacitse umurizo ntiyagiyemo, isigara hakurya. Insibika zafatanye urunana maze zigerageza kwambuka uruzi, ariko zigiye guteza hakurya, sinzi uko imwe yarekuye indi, maze zose zirarohama. Nuko Maguru arazivuma ati: "Muragahera." Nuko ya nsibika yaciye umurizo, uko yagaheze hakurya, igize kubura ngenzi zayo ndetse no kubura umurizo wayo, birabibabaza cyane. Nuko ibwira Maguru iti: "Wishe bene wacu kandi unciye umurizo." Iti: "Umva rero Maguru, dusezerane. Nzigira agakoni keza, nzatakara mu nzira uzantora, uwo munsi tuzahura. Nzigira agaseke keza, nzatakara mu nzira uzantora, uwo munsi tuzahura. Nzigira umukobwa mwiza, uzandongora, uwo munsi tuzahura." Iti: "Ndagira ariko ibyo ari byo byose tuzahura, Maguru we." Ubwo Maguru yageze iwabo, areba umurizo w'intare, areba umugara w'intare n'umurizo w'insibika, ashyira mu nkangara, ajyana ibwami. Nuko umwami aramugororera, amuha umusozi ngo nawutegeke, amuha amashyo menshi y'inka. Nuko Maguru aba akiza atyo. Burya ngo uwakoze umwuga ntawureka. Bwarakeye, Maguru yambika impigi ze 8, ajya guhiga, maze ageze mu ishyamba ahura n'agakoni keza, maze imbwa ze ziramubuza ziti: "Uribuke ibyo insibika zakubwiye." Maze Maguru arakareka. Yigiye imbere, ahura n'agaseke keza, agiye kugatora, imbwa nabwo ziramubuza. Ageze imbere, ahura n'umukobwa mwiza. Uyu mukobwa yari ikizubazuba, arakamira ntibahwere, ari ururabo rw'amageri, uruhanga rwa ruhanika, amaso ari ay'inyenyeri, izuru ari umutonzi, amenyo ari ingwa yera, ijosi ari umuhundwe, mu nda ari urwebeya, amaboko ari imigamba, ibiganza ari ibigabiro, intoki ari imitozo, imirundi ari inyundo. Uyu mukobwa yari afite ubwiza buhebuje rwose. Nuko Maguru amubonye, abwira imbwa ati: "Mwamburije byinshi, ariko ntimushobora kumbuza uyu mukobwa, kuko ntamutwaye napfa burundu." Nuko Maguru afata wa mukobwa, amujyana iwabo. Nuko nyina amubonye, amabere yikora atonsa, maze abwira Maguru ati: "Ko uyu mukobwa mubonye amabere akikora ntonsa, ni uwo mu buhe bwatsi?" Nuko Maguru aramusubiza ati: "Vuga uvuye aho, n'ubundi nta jambo ry'umugore." Nuko nyina aramureka, arongora uwo mukobwa. Ariko Maguru nawe agatima kaje kumukomanga, maze akajya araza imbwa imbere y'uburiri bwe. Mu gicuku wa mukobwa agahinduka insibika, maze akaka umuriro mu kibuno no mu kanwa. Yajya kurya Maguru, za mbwa zikamukiza. Nuko umukobwa abonye bimuyobeye, abwira Maguru yuko atwite, ko yumva ababara, kandi yongeraho ko umuti awuzi. Nuko abwira Maguru ko bazajya kuwushaka mu ishyamba, kandi amubwira ko atazitwaza imbwa ze. Ubwo kwari ukugira ngo nagera mu ishyamba rwagati azahite yihindura insibika, maze amwice abe arihemuye. Bwarakeye, nuko Maguru afata ishoka, afata inkota, baragenda. Ariko yigiye hirya, umutima uramurya. Hanyuma aragaruka, abwira nyina ati: "Nubona akababi kakuguye mu mabere, uziture impigi zize kundya, ndaba nitabye Imana." Maguru ya Sarwaya yaragiye na wa mukobwa bageze mu ishyamba ry'umucyo baricamo, nuko bagera mu ishyamba ry'umwijima ritavugirwamo n'inyoni, aho umwana arira nyina ntiyumve, bararirenga, nuko bageze mu ishyamba ry'ingati babona igiti kiri ku manga hejuru. Umukobwa aramubwira ati: "Urira iki giti maze umanure ariya mababi ari hejuru mu bushorishori." Nuko Maguru aracyurira, ageze hejuru wa mukobwa ahinduka ya nsibika yacitse umurizo, yaka umuriro mu kibuno no mu kanwa. Nuko za zindi zose zapfuye zirazuka, zizenguruka cya giti maze zitangira kugitema. Igiti cyajya kugwa, Maguru akavuga ati: "Agati karimo Maguru ntikagwa." Nuko igiti kigasubirana. Maguru abonye bimuyobeye, maze aca akababi aragahuha, karagenda kagwa mu mabere ya nyina. Nyina abibonye amenya ko umuhungu we byarangiye. Nuko arekura imbwa ze, azambika amayombo, arazibwira ati: "Nimujye gutabara sobuja Maguru ya Sarwaya mu ishyamba." Ati: "Kandi nimusanga yapfuye mumurye, nimusanga akiri muzima mumuzane." Imbwa zahuruye nk'urubura ziroha mu ishyamba, zirenga ishyamba ry'umucyo, zigera mu ishyamba ry'umwijima, naryo zirarirenga, zigera mu ishyamba ry'ingati. Maze Maguru atangiye kuzumva aho zihinguka mu mpinga hejuru, Maguru aho ari mu giti byamuyobeye atangira kuzihamagara mu mazina yazo. Nuko imbwa ziza ziruka zisanga za nsibika aho, nuko zizirohamo zirazica zirazimara. Ya nsibika yacitse umurizo irongera yihindura umukobwa mwiza, nuko ihamagara Maguru ngo aze amukize imbwa ze. Maguru aramanuka afata inkota arayica, nuko Maguru abakiza insibika atyo. Maguru n'impigi ze barataha, maze bageze mu nzira impigi ziramubwira ziti: "Maze rero Maguru, dore turagukijije, ugomba kuzaduha ikimasa tukakirya." Nuko Maguru arabyanga, ahubwo arazivuma ati: "Ntimuzongere kuvuga i Rwanda." Nuko kuva ubwo imbwa ntizongeye kuvuga kugeza na magingo aya. Si njye wahera hahera Maguru, imbwa zagiriye neza akazitura inabi. Murakoze nshuti za Rwanda 24. Kurikirana uyu mugani, ni umugani ushimishije. Nagira ngo niba ari bwo bwa mbere ugifungura cyangwa se ukigera kuri iyi channel ya Rwanda 24, ukore subscribe ndetse uduhe na comment, utubwire umugani w'ubutaha tuzagucira kugira ngo dukomeze dukorane kandi tubagezeho ibibanezeza. Murakoze, mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.